Ni mu murenge wa Nyarugungo mu karere ka Cicikiro mu kagari ka Rwimbogo niho bamwe mu baturage batuye muri aka gace baje gutungurwa no kubona umurambo w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 22 y'amavuko umanitse mu giti nk'uko bamwe mu babonye uyu murambo babidutangarije. Mu marembo ya kiriya kigo Nyandungu mu marembo cy'ukuri 12 mu marembo neza rwose winjira ku irembo ryo hepfo. Winjira muri Nyandungu neza muri kiriya kigo winjira la Parisi neza. Nanjye nahageze hagati y'amasaha 8:45 mu by'ukuri jye nasanze umurambo w'umwana w'umukobwa umanitse mu giti. Ntabwo twabashije kumenya ngo byagenze gute, cyane cyane ko tutagiye tubana n'umuntu uto uduhugutubwiye uko byagenze, kuko abari bahari nabo nta n'umwe wigeze abasha kumenya uko byagenze, bose bamubonye uko nguko. Umwana w'umukobwa uri hagati y'ikigero cy'imyaka 18 na 23 utarigeze abasha kumenya, twarinze tuhava tutari twamenya ahakomoka. Nta urebye nta makuru afatika tugeze tuhabona. Bamwe batekerezaga yuko yimanitse, ariko wareba ukabona nta kintu gishobora kukwereka ko yayimanitse, abandi bagakeka se ni abantu bahamujugunye, nta kintu gifatika mbese washingiraho. Kubikonfirima nanjye byangora nkurikije uko nabibonye, nanjye ntabwo nabasha kumenya niba yariyahuye cyangwa yaramanitswe. Ni ikibazo gikomeye kugira ngo utekereze ko umuntu ashobora kwimanika hariya, ariko kandi unarebye urebyemo hariya nkanjye wahageze usanga harimo ibintu bimeze nk'inzira ukuntu abantu bashobora kuba banyuramo. Ni ahantu hagoye ariko harimo inzira, iyo urebye ubona hari inzira zigenda zinyuramo zigenda zamuka hakurya. Urumva jye nahageze mu masaha 8:45 za kumanywa, nasanga inzego zishinzwe umutekano. Muri rusange nta muntu wabashije kumenya isaha koko ibyo byabereyeho. Niba yarahageze ku manywa cyangwa se nijoro, nta muntu mu by'ukuri waba waramenya amasaha yaba yarahagereye. Nuko hariya hakagombye kuba hari inzego zishinzwe umutekano zikora patrouille hariya, kuko bigaragara yuko iriya nzira ishobora kuba atari nziza. Ariko kandi nanone nk'uko nabonye, niba ari Rema bari batangiye gukorotira ahagana hirya, naho iriya shyamba ryose ryakagombye gukorotira akajyaho senyenge kugira ngo arusheho kugira sekirite hariya. Ibyo uyu murambo kandi bikomeza bishimangirwa n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Nyarugunga ari Uwamahoro Geneviève, gusa akavuga ko kugeza kuri ubu ngubu inzego z'ubuyobozi zigikomeje gukora iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye uyu nyakwigendera uru rupfu. Amakuru y'umurambo wabonetse hariya Nyandungu twayahawe n'abashinzwe umutekano muri iriya paka ya Nyandungu. Ubwo bari barimo bazunguruka bareba muri paka, niho basanze hari umurambo umanitse mu giti. Bamubonye mu masaha ya 4:00 kugeza uyu munsi ntabwo turamenya uko byagenze, ariko iyo byagaragaraga ko ari umuntu usa n'uwiyahuye. Kiriya gice gifitemo abashinzwe umutekano bakirinda, harimo kampani ya sekirite, ariko natwe uriya muhanda wose tugiramo abanyerondo bakurikirana bareba umutekano wabo. Ubutumwa ku baturage ni uguhumura, ariko nanone bagakomeza gukurikirana tukareba abantu batuye mu midugudu yacu. Tukaye kuko uriya murambo kugeza n'uyu munsi ntabwo bigaragara ko ari umuturage wo muri Nyarugunga, kuko abaturage bose barawuyobewe. Ubutumwa rero duha abaturage ni uko bakomeza kwicungira umutekano aho batuye, kandi n'umuntu bakeka mu mudugudu ushobora kuba yahungabanya umutekano bakamutugaragariza hakiri kare kugira ngo dukumire icyaha kitaraba. Hariya twaramurebye abaturage b'umudugudu bose bararebye basanga isura ntibayizi, bigaragara ko ashobora no mu bandi baturage baturanye n'umudugudu bararebye dusanga isura, ntabwo umuntu ari muri Nyarugunga. Amazina noneho ninde? Mukamurindwa Gertrude. Uyu murambo wa nyakwigendera ukaba waje kumanurwa muri iki giti wari urimo upfutse igitambaro mu maso, ugatwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda. Ndetse amwe mu makuru yaje kuba yamenyekana niko akomoka mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyamasheke, akaba afite imyaka igera kuri 20 y'amavuko. Remy Ngabonziza, BTN TV mu murenge wa Nyarugunga.
Uwimana Rufonsine ngo yaje kurwara akaguru afite imyaka 16 ariko agiye kwa muganga ngo basanga ni igufwa ryo mwitako ryaje kubora bamuha transfer imujyana CHK biranga bamwohereza Faisal ariko ngo agezeyo asanga uburwayi afite mituweli nage bivura ngo yandikira inzego zose nizagira icyo zimufasha kugeza ubu ngubu akaba abona ubuzima bwe ngo buri mu kaga ariho ahera atabaza anasobanura ikibazo yaje guhura nacyo. Ikibazo cy'akaguru kamfashe mfite imyaka 16. Ubwo rero naje gutangira kwivuza nyine ndakomeza ndivuza ngeza aho banca amafaranga menshi niko nangiye kwandikira abayobozi mbanza muri RSSB akana ko nangingo y'imari bafite. Ndongera nandika muri minisante ivuga ko uburwayi bwanjye butishingiwe na mituweli. Militari ya gisirikare n'abirabandikira nabwo barahakana muri RSSB. Ubwo ndakomeza ndayikurikirana ndivuza nkageza nkarambirwa nkananirwa. Ejo bundi nibwo nongeye guhaguruka ndongera ndivuza nangirira centre de sante yo kwa Nyiranuma ndakomeza bama transferi y'ibitaro bya Nyarugenge mageze bancishije mu cyuma basanga igufa ryanjye byarangiritse bikomeye cyane igufa ryo mu kibero cyo muri base. Barambwira ati rero nukomeza gutinda dore rigiye gusatira n'iry'ikibero ugahita uhomba urugingo rumwe. Uyu muturage akomeza yifuza ko hagize ufite umutima ufasha ngo yamufasha akareba ko yatabara ubuzima bwe babashe kugira icyo bamfasha cyangwa n'uwabyumva agira icyo akora ku buzima bwanjye kuko bugiye kwangirika. Baranciye miliyoni 3,700,000. Tweri igihe cyarageze nyine ndagenda bama icyiciro cya mbere bambwiye ati icyiciro cya mbere bazagukurikirana wivuze. Ndakomeza ndivuza ariko biranga bambwira ko uburwayi bwanjye butishingiwe na mituweli ko ntacyo byakora kwishyura 100%. Bambwira ko uburwayi bwanjye bukeneye ngakuma gaturuka muri Amerika kagura amafaranga menshi muri za miliyoni zingahe. Ndavuga ati se nzabigenza gute bwo kuza kubareba kugira ngo munkorere ubuvugizi. Nimero yanjye ya telefoni ni 0,7,5,8,5,8,6,19. Nk'uko BTN TV urupapuro ifitiye kopi rugaragaza ko uyu muturage bamuciye miliyoni zirenga 3 cyane ko hari nakuma ngo bamubwiye ko kagomba guturuka muri Amerika kandi gahenze ngo nyuma yo kumupima bagasanga iri gufwa riri kwotehotera andi magufwa nayo ngo ashobora kwangirika akabona ko aya mafaranga bamuciye atapfa kuyabona niho uyu muturage ahera atabaza. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba baturage bacururiza ndetse n'abaza guhahira mu isoko rya Karambi riherereye mu murenge wa Rushaki wa karere ka Gicumbi baravuga ko babangamirwa bikomeye no kubira isoko nta bwiherero rusange rigira bigatuma hari abo buruko babigenza ngo bikiranure n'umubiri bagahitamo kujya kwiherera mu bisambu n'umunkengero z'isoko ibi ngo bikaba bikurura umwanda. Biratubangamira cyane nko wenda umuntu ashatse kwiherera bituma ajya nkakurya ari mu cyaro kinga akajya kwiyeranja nk'inyuma yenda nko muri ibi bishyimbo hari abajya mugasanga babahinduye umwanda cyane. Ahantu mbese hari utwatsi hose dushishe ubundi haba hari umwanda ntabwo nawe ukayegera ibisazi biturura ugasanga ni ikibazo. Kirabangamye kubera nyine yuko iyo ushaka nk'uwiherera uhabura kandi hapfuye kuba haba hari njya mu gisambu n'ese wagana hehe abiri igitango hawe ujya mu cyayi ngewe nkajya kwiherera yo none se najya hehe. Biratubangamira n'ese yubonye nyine butahari wajya kwituma ukabura aho wituma urumva biba bitatubangamiye. Ubwo nyine iyo bibaye ngombwa ujya kwiherera mu rugo runaka cyangwa se ahandi runaka nta musani n'isoko rifite ntawe pe. Kubera uburyo babangamirwa n'ikibazo cy'isoko ritagira ubwiherero rusange bigateza umwanda muri aka gace aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha muri iryo soko hakaba hashyirwa ubwiherero rusange. Ubu rero hakabayeho imisarane y'isoko noneho umuntu niba abangamiwe ari mu isoko akajya mu musarane w'isoko bashishikariza bagasaba ku bwiherero. Turasaba ubuyobozi kugira ku buryo bwadushakira ubwiherero ariko banabivuzeho ariko ntibabishyira no mu bikorwa. Ubufasha murebe ko twubakira ubwiherero bw'isoko.
Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi bwana Nzabonimpa Emmanuel aravuga ko kubufatanye n'abafatanyabikorwa bagiye gukora ibishoboka byose kugira ngo muri isoko rya Karambi haboneke ubwiherero rusange. Aha naho hari abantu benshi dushaka gufatanya n'abafatanyabikorwa bagashyiraho ziriya toilet public cyangwa se public toilet ahantu abantu bashobora gukorera cyangwa se bashaka gukemura ikibazo igihe bagifite. Mu mujyi rero zirimo haba hariya ku isoko, hari n'izindi santere turi gutekereza yuko twa cyane cyane ku mihanda, ino mihanda hanyura abantu bakora ingendo ndende kuko biriya biri mu byo umuntu akenera nta kabuza. Rero aho handi naho uretse kwiyambaza cyangwa se gukoresha utubari tuhari cyangwa amaresitora n'iki, twumva twashishikariza abantu gufatanya natwe, bakumva ko ni naho hari amahirwe y'ishoramari abantu bashaka gukora ngo natwe tukaborohereza. Rero hari iby'akarere kazakora bijyanye n'ubushobozi buremereye bikeneye, ariko nk'aho ngaho za Karambi n'ahandi n'abacuruzi bahatuye bashaka gukora n'uwo mushinga kandi tukabashyigikira kugira ngo ubagarnye nawe abateze imbere. Njye numva aricyo tugiye gukora, ariko byumvikana ko ari uruhare rwacu private sector cyangwa se abikorera n'abandi, cyane cyane aho abantu benshi gukora amahirwe nyine akababyaza umusaruro. Ubusanzwe ngo iri soko rya Karambi ryo mu murenge wa Rushaki w'akarere ka Gicumbi ririma ku wa gatatu no ku cyumweru, ku buryo ngo buri munsi w'isoko rishobora kuremwa n'abaturage bagera ku 2000 baba baturutse hirya no hino mu karere ka Gicumbi ndetse no mu tundi turere bihana imbibi. Gaston Nirembere, BTN TV.